Ku cyumweru ukwezi kwa gatandatu itariki ya 11/2023 uyu ni umunsi w'162 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza isezerano ry'umunsi nguhaye kugendera mu gukiranuka kandi uhereye none nta kintu kizongera gushinja umutima wawe amen Yobu 27 ku murongo wa gatandatu gukiranuka kwanje ndagukomeje ntabwo nzakurekura ntabwo umutima wanjye uzagira icyo nshinja nkiriho warakijwe wavutse ubwa kabiri imana iguhaye umutima wo kutazongera kwishinja ese ubuzima wabayemo burabukurega umunsi ku wundi ese ibyo wabayemo karande wabayemo zituma utabasha gushinga neza mu nzira yo gukiranuka Ese ugenda urwana n'ibintu bikwambura imbaraga zo kwera muri wowe ese urarwana n'imigozi ya karande y'ingeso za kera warazwe na basekuruza bawe zituma utagendera mu nzira nziza y'Imana uratangira ukagwa urabyuka ariko ukongera ukagwa ibyo byose bigenda bizana umutima wo kugucira urubanza bigatuma wumvunaniwe muri uru rugendo ariko Imana iragusezeranyije uyu munsi nguhaye kugendera mu gukiranuka kandi uhereye none nta kintu kizongera gushinja umutima wawe ikintu cyose uzakora ni ikintu uzaba wiyemeje kandi ni ikintu uzaba watekereje mana ndagushima ko ari wowe uduha umutima muzima umutima utarwaye kandi utanduye umutima utarimo kwishinja no gukiranirwa mwene data umukuri w'amateka ama mushinja buri munsi na karande zose hanyuma umuhaye gukiranuka mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen